yakoze ibyaha bye. Imana yacu turengere kandi Imana yacu idutabara. Ndagira bamubwira ngo nimba utaganduka wa mugore we, ganduka bikitwa uyu munsi, bitari ibyo no gusenga ubihagarike. Ntuzongere kuyutera Imana agahinda ukenda uvuga ngo urasenga si biki. Imana ntikunda ibintu nk'ibyo bitari ku murongo. Nimba Yesu Kristo ubwo yaremeye kuganduka, wewe wasomye ba Filipi kabira? Handitse ngo yabonye ko gukomeza kumera nk'Imana atari ibintu byo kugundirwa. Yisiga ubusa araza aca bugufi, yambara kamero k'umugaragu ndetse umugaragu w'imbata. Yego, ibyo rero byatumye Imana imuha izina rimenyekana. Imana yacu tugire neza. Wa mugabo we nimudakunda umugore wawe, gusenga byihorere, wikwira gutera Imana agahinda kubera yuko nimba utamukunda, ejo kabiri gatatu uzaba wageze hanze rwose uri umugenzi wewe pe. Ibintu bizakugusha birahaga birateze biraho ku muryango. Imana yacu tugirire neza. Turabashuje cyane mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Murasozwa na missionnaire Kiza Benjamin nkuko bisanzwe. Nanone turabashimira ko mudukurikirana kuri channel yacu ya VPMSPAC kandi mukomeze mutugaragarize urukundo uko bukeye nuko bwije. Nanone rero nkuko bisanzwe tudatinze twatangiye icyigisho kivuga ngo uko wamenya umugore wawe neza. Imana yacu tugirire neza kandi icyo cyigisho tukomeza kugenda tugikomeza twongeraho igice ku kindi uko Imana igiye idushoboza. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwe icyubahiro. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku mugore no kuganduka, cyangwa se uburyo umugore yaganduka ariko n'uburyo umugabo yakunda umugore we. Imana yacu itugirire neza. Reka rero dusome ijambo ry'Imana turi bwiteho uyu munsi. Ni ijambo rigabwe rizwi cyane, njya numva aho basezeranije abageni hose barikoresha. Ni ijambo riboneka mu Befeso ibice byaho 5 umurongo wa 22 ukamanuka ukageza hano hepfo ku murongo wa 29. Bagore mugandukira abagabo banyu nkuko mugandukira umwami wacu, kuko umugabo ari we mutwe w'umugore we, nkuko Kristo ari umutwe w'itorero, n'itorero ari ryo mubiri we, ni nawe mukiza waryo. Ariko nkuko itorero rigandukira Kristo, aba ariko abagore bagandukira abagabo babo muri byose. Bagabo mukunde abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira ngo aryeze, amaze kuryogesha amazi n'ijambo rye, aryishyire rifite ubwiza, ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari cyangwa ikintu cyose gisa gityo, ahubwo ngo ribe iryera ridafite inenge. Uko niko abagabo bakwiriye gukunda abagore babo nk'imibiri yabo. Ukunda umugore we aba yikunda. 29. Kuko ari nta muntu wakwanga umubiri we, ahubwo yawugaburira akawukuyakuya nk'uko Kristo abigirira itorero. Reka dusenga Imana. Mana nziza, mu izina rya Yesu Kristo, iri jambo tugiye kwiga abantu baryizeho iminsi myinshi n'ibihe byinshi, ndetse baryumvishe n'iyindi minsi myinshi n'ibihe byinshi uko bukeye nuko bwije. Reka umwuka wera adufashe kugira ngo iri jambo rigirire umumaro abantu benshi, rifashe ingo nyinshi n'imiryango myinshi. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen. Iri jambo ry'Imana risaba, harimo inshingano ebyiri isabwa umugore n'isabwa umugabo. Umugabo arasabwa gukunda umugore we, umugore arasabwa kugandukira umugabo we, ndetse bakabikora nk'uko itorero rigandukira Kristo, nk'uko Kristo akunda itorero. Mana yacu tugire neza. Pawulo wabyanditse yabayeho ubuzima bw'abasiribateri. Mu byanditswe byera tubona Pawulo nk'umusiribateri aho kumubona wenda afite urugo. Mana yacu tugirire neza kandi Imana yacu iturengere. Yewe
anasaba ababishoboye kuba nkawe. Mu nzandiko ze aravuga ati mubishoboye mwaba nkanjye, ariko kubwo kwirinda gusambana umugabo wese agire uwe mugore. Nk'uko twabiganiyeho mu cyigisho cyacu kibanza, umugore yaremwe nk'uko umugabo yaremwe, igitandukanye ni umubiri gusa, naho imbere bose barasa. Ntabwo Imana ifite umwuka udasanzwe yashyize muri Adamu utandukanye n'uwo yashyize muri Eva. Itangira ibice 5 umurongo waho wa 2 haravuga nuko Imana irema umugore irema n'umugabo, bose niko yabaremye, irangije ihumeka umwuka w'ubugingo muri abo bantu bombi, ibita umuntu. Imana yacu tugirire neza, Imana yacu turengere. Barangana mu maso y'Imana mu buryo bw'umwuka, ariko nyuma y'icyaha cyo muri Edeni, uwo mwanya Imana yabwiye umugore ngo ibyifuzo byawe, ubushake bwawe n'ibindi byose bizaherera ku mugabo. Bishatse kuvuga ngo umugabo yarahawe ubutware atari afite mu itangiriro. Ndagira ngo mbwire ngo ubwo butware Imana yabubahaye icyarimwe. Tangirira igice cya 1 umurongo wa 26, Imana yaravuze ngo mwororoke, mugwire, mutegeke isi. Ubwo Imana yavugaga ibijyanye na Eva wari ugiye kuboneka, yaravuze ngo ngiye kumushakira umufasha umukwiriye. Ijambo umufasha ni ijambo rinini. Mwese muzi ko company ishobora kugira manager na assistant. Mufundi ashobora kuba ari umufundi ariko akenera umuyede, umuntu umufasha tuntu twaho hafi. Ariko ari umufundi ari n'umufasha, bose bakora muri fulfillment yo kuzuza inyubako, kurangiza igikorwa cyatangijwe. Imana yacu tugirire neza. Umugabo n'umugore bari bahamagariwe kurangiza inshingano Imana yabashyiriyeho mu isi bafatanije. Iyo nshingano yari iyihe? Kororoka, byo nibyo regeneration, kukomeza bakororoka bagakwira isi. Yego. Ya kabiri, bagira ubutware, bayitware, bayiyobore. Having dominion, bagire ubutware, bayobore isi. Imana yacu tugirire neza. Akaga kanini isi ifite nuko n'akaga kanini abakristo bafite nuko atari bo bakiyobora isi, ahubwo ubu ngubu isi ariyo ibayobora. Iyo ikintu kitaremewe kuba umuyobozi kigiye mu buyobozi, iyo ikintu Imana itateganije ko kizayobora kiyoboye, ibintu bigenda nabi. Imana yacu tugirire neza, Imana yacu turengere. Bagabo mukunda abagore banyu nkuko Kristo yakunze itorero akaryitangira. Bagore mugandukire abagabo banyu. Nimwitegereza neza kandi mugacukumbura, muzasanga abagore batagira icyitwa urukundo, love. Ndabizi sinabikubwira wenda ngo byemere uyu munsi, ariko abagore ntibagira love, bagira submission. Abagore, abakobwa, icyo bafite kiriya bagira ntabwo ngewe nyita urukundo, ashwida, ni submission cyangwa se ni ukuganuka. Imana yacu itugirire neza kandi Imana yacu turengere. Kuki tubyita kuganuka ntitubyita urukundo? Kuko nta namwe muri Bibiliya itegeka umugore gukunda umugabo. Nta namwe. Get it? Cyangwa umurongo wandika hano muri comment. Hano sasa nuko bagore mukunda abagabo banyu. Ashwida. Kabanditse ngo bagore mumubahe abagabo banyu, mutuze mbere abagabo banyu. Imana yacu tugirire neza. Mugandukire abagabo banyu,
zo ku isi zifite bishingiye kuri uyu murongo. Either umugore ntiyakoze submission cyangwa se ntiyagandutse, cyangwa se umugabo ntiyatanze urukundo rukenewe. Uru rukundo se ubundi ruva hehe? Kubera icyo umugabo se ari rufite gusa, umugore akaba adafite uru rukundo? Ni ukubera iki? Iyo tuvuze urukundo rubamo ibice byinshi murabizi, harimo agape, urukundo Imana yihariye, habamo za erosi, habamo za fiya, habamo urukundo rurimo ubwoko bwinshi. Ariko iyo urebye urukundo Imana ikunda abantu, yakunze isi, yakunze abari mu isi, urwo rwitwa agape, rubamo izindi nkundo zose, nanone rurazibyaye, ruzifitemo. Imana rero niyitanga urukundo, kandi buriya Imana urukundo itanga ntabwo ifite stoke ngo ugende ngo gupimireho urwo uzakoresha. Ashwida, Imana ubwayo ni urukundo, kandi Imana ni rwa rukundo dusoma mu Bakorinto, rutifuza ibibi ku bantu, rwa rundi rwihanganira byose, rwa rundi rubabarira byose. Imana ni rwa rukundo urunguru Pawulo yavuze ngo ntiruzashira, ibindi byose bizashira, guhanura bishire, kuririmba bishire, ariko urwo rukundo ntiruzashira. Ubwo Imana yaremaga umugabo, yamuhaye urwo rukundo, yamuhaye urwo rukundo kubera inshingano zayo. Mana yacu tugirire neza, Mana yacu turengere. Nimba uri umugore, iyo ubuze urwo rukundo, ikintu cya mbere wiyumvamo muri weho ni ukujya kurushaka aho ruri. Mana yacu tugirire neza. Umugore wese ubuze urukundo rw'umugabo we, opsiyo ya mbere mu bwonko bwe Satani azana yihuta ni ugushaka urwo rukundo ku wundi mugabo. Ntawe uzarushakira ku wundi mugore kuko ntirubayo, ntarubayo. Mana yacu tugirire neza, Mana yacu iturengere. Uru rukundo rutaba utakura mu bandi bagore uramutse uri umugore, rugirwa gusa n'abagabo, narwo ruravomwa. Yego Imana irarutanga, ariko ndagira ngo nkubwire ngo uru rukundo rutandukanye n'impundo zindi mujya mubona zigamije ibyaha, zigamije ubusambanyi, buhehesi n'ibindi byinshi cyane nashatse kuvugira aha ngaha. Hego urukundo undi muntu kuko yambaye ijipo ngufi ukabona amaguru, hego rw'agahararo rushingiye ku irari ryakuze rigatwita, riri hafi no kuzabyara icyaha rukabyara n'urupfu. Isi yita urukundo dutandukanye n'urukundo rw'Imana. Urukundo Imana itanga ku mugabo ngo arukunde umugore we, ararumukunda ntirushire, yego akamukunda mu myaka bakirambagizanya ntirushire, rugafata muri za 20 muri za 30 ntirushire, rukagenda rugafata mu majigi, mu buji abantu babaye amajigija ntirushire, rukinjira muri za 50 ntirushire, rukagera muri 60 ntirushire, rukagera muri 70 ntirushire, muri 80 ntirushire. N'urukundo Imana itanga kubera intego imwe yo kubaka umuryango wa Gikristo. Igihe Imana itanze uru rukundo, irutanga muri twebwe, ntabwo irushyira mu mutima. Nyabona bavuga ngo barakundana bashushanyaho umutima, ko buri icyakubwira yuko icyo Bibiliya yita umutima atari nacyo twita umutima twebwe. Ashwida, icyo Bibiliya yita umutima si cyo twita umutima. Ubona umuntu ashushanyije wa mutima w'inyama ngo ndagukunda, akavuga ngo ayi ngo we ashushanya umutima w'inyama ngo love you, ariko ndagira ngo ubwiye kuri ya mutima w'inyama nta kintu umaze hari yuri uretse kuguyungurura amaraso ukayatunganya neza, ibintu bikagenda neza. Iyo Bibiliya ivuze umutima
bivuze ubwonko bwawe, ibitekerezo, icyo twita mu cyongereza soul. Nicyo kigizwe n'ubwenge, intekerezo, nicyo cyitwa umutima muri Bibiliya. Bibiliya ndetse iravuga ngo murinde imitima yanyu kuruta ibintu byose birindwa. Umutima uvugwa si ya nyama iri hariya hepfo da. Iriya nyama ikikora namwe murakizi. Umuntu wese wize circulation sanguine cyangwa se uburyo amaraso atembera mu mubiri, azi uriya uri utera hariya hepfo icyo ukora, urimo uyungurura amaraso nta kindi. Mana yacu tugire neza. Ahubwo ubwonko hano hejuru ku mutwe, Mana yacu tugire neza, niho hari ikibazo. Niho hari ikibazo. Ubwo Imana yasabaga abagabo gukunda abagore, yari izi neza ko urwo rukundo bazabikuraho kuko nta wundi urufite mu isi. Mana yacu tugire neza. Haleluya. Mana yacu tugire neza. Nta wundi ufite urukundo uwo wahereza umugabo agakunda umugore we byiteka, kamara imyaka 70-80 atamuciye inyuma, adakebakebye iburyo cyangwa ibumoso, kandi agifite urwo rukundo rugifite ibirungo, rukiryoshye, rukimeze nk'uko rwatanzwe rumeze. Ababwira ikintu gikomeye, mpamvu ingo nyinshi z'abakristo zirimo zisenyuka, nuko batakibonana na ya Mana yajyaga ibaha urwo rukundo. Ntabwo bakibonana n'iyi Mana itanga ruriya rukundo. Mana yacu tugire neza. Iyo umugabo adahaye umugore we urukundo, ikibazo cya mbere kivuka, nakibabwiye, umugore kubera ko ataremewe kubaho gutyo gusa adafite urukundo, atarufite n'ibijya bivamo n'ibijya bishoboka. Abagore bakeneye urukundo, batarufite ntibishoboka, ahita ashaka option B yo kurusha. Tuzaganira abagore n'imibonano mpuzabitsina, women and sexuality. Tuzaganiraho murebe basics ziri muri Bibiliya, principles ziri muri Bibiliya Imana yatanze, zimaze imyaka n'imyaka ziyobora ubuzima bw'abera n'abakristo, zabayoboye mu myaka ishize, zikaba zikina abayoboye umunsi, kandi tukaba tukizigenderaho, tukubakika mu buryo bw'umwuka, kandi tukarinda imiryango yacu gukomera mu byo yiringiye yizeye. Umugore wawe ntabwo urukundo azatangira kurushakira hanze, uzatangira kumushinja ngo aguca inyuma. Yego bizaba ari nabyo, kuko azabaguca inyuma, kuko aho si imbere n'ubundi sina hejuru, azabaguca inyuma koko pe. Ariko ikintu ari gushaka hariya hanze nta kindi, ni urukundo. Uru rukundo rero abagabo bakunda abagore babo, ntabwo ari urukundo, ni urukundo uko ndi busobanure sinzi niba uri buze kubishyira neza, ariko ni urukundo ruzana na provision, ni urukundo ruzana no gufasha. Yego bikeneye amafaranga akabikoraho, bikeneye ubujyanama akabutanga ubujyanama, bikeneye igitsure n'umuntu w'umugabo mu rugo akabutanga. Ni urukundo rujyanye no kurinda. Imana yacu tugire neza. Ndagira ngo mbwire ngo buriya igituma umugore wese ashaka umugabo, ikintu cya mbere ni covering, kugira ngo amukavaringe. Mana yacu tugire neza. Dufite abakristo benshi bari hariya yiberaho ubuzima bwa gikristo, ariko kugira ngo abantu, kuko ari umupfakazi, kugira ngo abantu bazizere yuko akijijwe bya nyabyo koko atinjiza abagabo, ntibabyumve, kuko ngo bibaho biteze. Bishoboka se bite ko atinjiza abagabo? Yego yapfaka afite imyaka 28, hari n'abayigira batarashaka. Yapfaka afite 32, buriya abaye ahata afite ubuhe buzima? Imana yacu tugire neza, Imana yacu turengere. Nawe mu mutima ahorana icyo gikomere kuko adafite covering, nta mutwe afite. Imana yacu tugire neza.
murabizi neza yuko umutwe w'umugore ni umugabo, umutwe w'umugabo akaba Kristo hejuru ye akaba Imana, muri liste ya submission cyangwa se mu rutonde rwo kuganduka. Imana yacu tugirire neza kandi Imana yacu turengere. Kwa kundi Kristo afata itorero ryasenga risaba, Kristo agasubiza, ryasaba ububyutse, Yesu akohereza umwuka wera, ryasaba amavuta, Imana igasuka amavuta, ryasaba ibyiringiro, gukomera no kwizera, Imana ikabisuka. Nguko niko n'umugore yiteze ko umugabo we azajya providinga financial provision, ibintu bijyanye n'amafaranga, ibintu bijyanye n'ubutunzi n'ibindi bishoboka, nawe ababireba n'amaso ye, yego akabitanga. Urwo ni urukundo rukurikiwe n'ibikorwa byinshi, nirwo rukundo Imana yadukunze. Muraruzi muri Yohana 3:16 rwatumye itanga umwana wayo. Igihe cyose umugabo akunda immediately aratanga, kirega ntibibutse, kuko gutanga k'umugabo ntabwo ari ibyo yihimbira, ntabwo ari uko yavutse ahantu hari ibya mirenge, ahubwo nuko muri we ni provider, ni umuntu uzatanga n'ubundi. Mana yacu tugirire neza, azaha umugore we, azaha abana be, azafasha abavandimwe, ni provider. Ikosa rimwe abagore bakora kandi ribagiraho ingaruka ni igihe umugore ashatse kuba umugabo muri responsibility. Yego wibuke na rukundo afite, anashyikire neza. Nimvuga ko umugore adafite urukundo nkagomba kubisubiramo, muri bugire ngo ntarwo agira, ararufite, ariko ntabwo rwitwa urukundo, rwitwa submission. Hari ubwo umukobwa ashobora kutakubwira ko agukunda, mwigana nko ku ishuri, kaza akagufatira note kera twiga, akakwegereza agasahane, akagira gute, that is submission. Ego cyangwa se uko kubwira ko agukunda, uretse ubu ngubu wenda isi yafashe iyindi ntera n'ibintu bigahindagurika, bakaba batera ivi muri iki gihe, ariko nagira ngo ubwire ngo kera kandi na n'ubu biragoye, mu bihugu byinshi biracyagoye ko umugore ari urekura iryo jambo, umukobwa ari urekura iryo jambo ngo ndagukunda. Do you know why? Ababizi neza yuko ubundi yakavuze ngo ndumva nshaka kuzakugandukira, ndumva wa boss w'ubuzima bwanjye, ndumva ari we mutware nifuza, ndumva ari we bitabaye ibyo ngibyo akabyita ndumva nkukunda cyangwa ndagukunda, ariko nta kindi biba bivuze. Abavuze ngo ndumva ari weho wafata icyerekezo cy'ubuzima nzabamo. Mana yacu tugirire neza. Abantu benshi batekereza yuko iyo uvuye mu nshingano zawe uri umugabo ntukunde umugore wawe, n'umugore ntagandukire umugabo, ntacyo biba bitwaye. Abenshi batekereza yuko uramutse ubyirengagije nabyo ntacyo bitwaye. Ariko ikintu giteye ubwoba gihari ni uko igihe cyose itegeko ryasohotse riba rigomba kukugiraho ingaruka, waba urizi cyangwa utarizi. Hari abantu benshi bamenya itegeko ari uko ryabagonze, ariko ni byiza cyane kumenya itegeko mbere y'uko rikugonga. Mana yacu tugirire neza kandi Imana yacu iturengere. Abagabo n'abagore, waba ukijijwe cyangwa udakijijwe, ni hahandi ijambo ry'Imana rivugwa, ryavuzwe nta n'idini na rimwe ryari ryashingwa. Reka tuvuge bw'Imana yabwiraga, vugaga hano mu Efeso 5:22,
yuko kugira ngo umuryango ubeho neza ari uko abagore baganduka n'abagabo barangiza bakagera gute bagakunda. Mana yacu tugirire neza. Ndetse Bibiliya itanga urugero kuri Aburahamu ikavuga ngo mwese mujye abagore bajye baganduka bamere nka Sara, ngo yajyaga avuga ngo Aburahamu ni umutware we mu Baheburayo. Ibi bishatse kuvuga iki? Ibibazo byose bizavuka cyangwa bivuka mu ngo biterwa no kudakurikiza aya magambo abiri, kuganduka, gukunda, aya abiri yonyine. Mana yacu tugirire neza, Mana yacu turengere. Gucana inyuma, shaka abagore benshi n'ibindi byinshi byose biterwa nuko cyambere umugabo yakunze umugore we, kabiri umugore yagandukiye umugabo. Ibyo ngibyo biragenda bigakura bikagera mu bana, kuko umugabo nimba atatanze urukundo ku mugore, umugore ntazarutanga ku bana. Hahita havuka ikintu cy'ikibazo gikomeye cyane, kuko nimba hari abantu bakeneye urukundo kandi baremewe kurukenera, bifitemo uruhavu rukwiye kuzuzwamo urukundo, ni abagore. Ko Kristo akunda itorero, muzi ibyo Yesu Kristo akorera itorero. Karigeza umwuka wera mu gihe rikeneye umwuka, kari ububyutse mu gihe rikeneye ububyutse, akarikomeza, akaryeza, akaritunganya, akaryambika umwambaro wo gukiranuka kugira ngo azaryishyire ridafite ikizinga cyangwa umunkanyari. Nibyo umugabo rye ngo yagakwiriye gukorera umugore we. Mana yacu tugirire neza. Umugore iyo atabonye urwo rukundo rumeze rutyo, tekereza ko hanze ruriyo, akajya kurushakirayo, agahura n'ubundi n'abagabo babuze kuganduka, yego, mu rugo rwabo, hanyuma bagakora ikindi kintu nacyo kitazagira urukundo rwuzuye, kitazagira no kuganduka kuzuye, kiri aho ngaho gusa. Mana yacu tugirire neza kandi Mana yacu turengere. Igihe cyose ibi byombi bitari mu muryango, uwo muryango ntuburiho mu maso y'Imana. Igihe cyose umugore ataganduka, ubwe ari mu nzira ijya kurimbuka. Igihe cyose umugabo adakunda umugore we, yitangiriye inzira haruye bushyashya rwose yo kurimbuka. Mana yacu tugirire neza. Abagabo nabo bakunda kuganduka kandi babikomeyeho. Mana yacu tugirire neza. Muri uko kubikomeraho, barashaka bubahwe, barashaka bagandukirwe, barashaka kuba abatware nk'uko Bibiri bavuga, nabo bashaka guhagarara muri iyo pozisiyo yabo neza. Yabuze umugore, iyo umugore atazi pozisiyo y'umugabo we, ntabashe kuganduka, umugabo ahita avuga ati ahubwo si ubu uyu niwe nashakaga. Mana yacu tugirire neza. Umugore ushaka kuba nk'umugabo, ni ukuvuga umugore ushaka gufata ubutware bw'umuryango, abatandukanye n'itegeko ry'Imana. Nimba akijijwe, ntiyibwire yuko hari icyo azamarirwa n'umwami Imana. Yishe sitirigitire y'ijuru. Reka tubishyire, kubera ko ari rwo rugero mu Befeso bakoresheje, reka tuvuge ko ari itorero na Kristo. Noneho itorero rishaka kuyobora Kristo, yego, Kristo nawe ari we ukiriyoboye. Ni ukuvuga ni kwa kundi batiri ivuga ati ngewe ubu ngubu ibyo kuba batiri y'imodoka ndabirambiwe, ngiye kuba karaburateri, modoka ntiyava hiri. Amapine ati ngewe kuba amapine ndabyanze, ubu ngubu ndashaka rwose byanze bikunze, ndashaka guhinduka injini. Ibintu bitazabaho, bitazanashoboka. Igihe cyose umugore ashaka guhagarara muri pozisiyo Imana itamushyizemo, n'umugabo agahagarara muri pozisiyo atabitegetswe n'Imana guhagararamo, ibintu birapfa bikazamba. Amapine ashatse kuba bateri mugira ngo imodoka yava hiri, irangirira aho ngaho ntihatimuka, kubera yuko Imana yashyizeho amahame. Kandi amahame Imana yashyizeho nta wundi bosi w'Imana uzayavuguruza,
irakomeye, ifite icyubahiro, ifite ubutware. Ibyo yavuze naho isi n'ijuru byahinduka byo bizahoraho. Nta kintu wakora ngo amagambo Imana yavuze ahinduke. Ni Imana iba ifite imibiri byose, nta kinanira. Yego, ikivuze no kugikora izagikora. Bityo rero kutayumvira niwe ugomba. Urapfa upfira imyaka 100 cyangwa 82 nimba bakiyigeraho, Imana ntipfa, maze imyaka ntazi. Ihoraho iteka ryose, irakiranuka, irera irihangana. Igihe cyose ukora ikintu, ukora ibyaha, uva mu by'Imana yaguhamagariye, uba wikururira urupfu, kandi urwo rupfu niwe ruzageraho. Munyagira azakoze ibyaha bye. Imana yacu turengere, kandi Imana yacu idutabara. Ndagira bamubwira ngo nimba utaganduka wa mugore we, ganduka bikitwa uyu munsi, bitari ibyo no gusenga ubihagarike. Ntuzongere gutera Imana agahinda ugenda uvuga ngo urasenga si biki. Imana ntikunda ibintu nk'ibyo bitari ku murongo. Nimba Yesu Kristo ubwo yaremeye kuganduka, wewe wasomye Abafilipi 2? Handitse ngo yabonye ko gukomeza kumera nk'Imana atari ibintu byo kugundirwa. Yisiga ubusa, araza aca bugufi, yambara kamero k'umugaragu, ndetse umugaragu w'imbata. Yego, ibyo rero byatumye Imana imuha izina rimenyekana. Imana yacu tugire neza. Wa mugabo we niba udakunda umugore wawe, gusenga byihorere, wikwirwa utera Imana agahinda, kubera yuko nimba utamukunda, ejo 2-3 uzaba wageze hanze. Rwose uri umugenzi wewe pe, ibintu bizakugusha birahaga, birateze, biraho ku muryango. Imana yacu tugirire neza. Ngewe nzi abantu benshi urukundo rwashiranye. Hari abagabo beza bakunda, ariko none urukundo rwarabanogonokanye, rurashira burundu. Nimba umukristo w'umugabo, nta hantu uzava mu rukundo uretse kuri Data wa twese. Niwe utanga rwa rukundo dusoma mu Bakorinto. Urukundo rwihangana, rubabarira byose, rwihanganira byose, ubuhanuzi buzashira, indirimbo zishira, abahimbaza barekeraho, ariko urwo rukundo ntiruzashira. Ni Imana irutanga. Imana ntabwo ifite stoke y'urukundo ngo izarutanga rushire. Imana ubwayo ni urukundo. Reka nsoze mvuga ngo hagarara mu mwanya wawe, ubwire Imana ikora urundi ruhande. Imana yacu tugire neza. Umugabo uri mu nshingano ze, umugabo wakomeje aya magambo abiri, gukunda no kuganduka, umuryango yakomeje, bazarenza imyaka 70. Wa mugani wa muririmbyi ntazi uwo ari we, bakiri kumwe. Sina 70, bazarenza imyaka yabo Imana ikibavugisha, ikibaganiriza. Ariko niba ushaka ko Imana ihagarara umunsi kuvuga, ibeshe uri umugore ushaka gutwara nk'umugabo, ibyo bintu bitari ku murongo Imana ntibyemera. Ibeshe se uri umugabo ushaka nawe kuba umugore, ashwida, ibyo bintu bitari ku murongo Imana ntibyemera. Ndetse n'abamarayika ubwabo ntabwo babyemera. Niyo mpamvu birivuga ngo umugore yipfuke mu mutwe. Reka tubivuge mu buryo bw'umubiri kuko byakorwaga mu Befeso, kubera kugira ngo bibe ikimenyetso cy'uko hejuru ye hari ubutware bumuri hejuru. Imana ikunda leadership iri ku murongo, ubuyobozi buri ku murongo. Imana yacu tugirire neza. Reka dusenge Imana. Nanzura, ndagira ngo mbabwire ngo mutakirwa n'icyigisho twabagejejeho ubushize. Kivuga ko umugore yaremwe nuko yarakwiye kwitwara. Iki cyigisho cy'uyu munsi cyavugaga umugore n'umugabo mu kuganduka no gukunda. Ntimuzacikwe n'icyigisho tuzabagezaho ubutaha. Umugore n'imibonano mpuzabitsina. Imana ibahe umugisha. Reka dusenge Imana. Ntuzigere ujya gusenga kubwira Imana ngo ikemure ibibazo byo mu rugo rwawe utaganduka wa mugore we. Ndabizi mbaye mbikubwiye hakiri kare yuko nta kintu bizatanga. Wa mugabo we nawe, ruriya rukundo umugore akeneye utari warutanga mu muryango wawe, ntuzafata umwanya wawe usenga, kuko mu masengesho y'imvabusa nawe nahita nyabaramo. Reka dusenge. Umuntu wese yahagaze mu ruhande rwe, Imana ikora urwaye ruhande. Data wa twese uri mu ijuru, urera kandi urakiranuka. Abaduteze amatwi n'abadukurikira bamaze kumva kino cyigisho, kandi
tuzi neza ko kizabagirira umumaro. Reka rero uwururutse umwuka wawe wera aboneke mu miryango yose yumvishe kino cyigisho, kugira ngo umwe wese agirirwe neza nawe. Kandi data Uwiteka Imana, iki cyigisho kigira umumaro wo guhindura ibitagenda neza mu ngo zitandukanye. Mu izina rya Yesu Kristo tubisabye twizeye, amen.